Tekereza ahantu umuntu afungwa imyaka yose, nta bwisanzure, nta byishimo, nta mahoro. Ahantu imfungwa ziryama amatara yaka amasaha 24. Ahantu no kugenda bikorwa umutwe ureba hasi. Hari gereza imwe iri mu gihugu cy'Uburusiya abantu benshi bavuga ko ari mbi kurusha izindi ku isi. Iyi gereza yitwa Dolphin Prison. Uyu munsi tugiye kureba ubuzima buteye ubwoba bw'iyi prison n'impamvu abantu bavuga ko kuyinjiramo bisa no kujya ikuzimu. Ubundi Dolphin Prison iherereye hafi y'umupaka wa Kazakhstan. Yubatswe kuva mu kinyejana cya 18, ariko ko imyaka yagiye ishira yahindutse imwe muri gereza zirinzwe cyane ku isi. Iyi gereza ifungirwamo abanyabyaha bishe abantu benshi. Hari imfungwa zishe abantu 20, 30 ndetse n'abarenze 50. Iyo umuntu agezemo, amahirwe yo kongera gusohoka aba hafi ya zero. Abenshi bahafungirwa ubuzima bwose. Ubundi kugira ngo iyi gereza yitwe ko ariyo ya mbere mbi ku isi, ni ibiki bituma bayita iya mbere? Reka turebe bimwe muri ibyo. Ubundi iyi fungwa igeze muri Dolphin, ibintu byose bihita bihinduka. Abasirikare bayitegeka kugenda yunamye, amaboko ari inyuma, amaso areba hasi. Ibi bikorwa kugira ngo ifungwa itamenya structure y'imbere muri gereza. Kamera ziba ziyikurikiye buri segonda, no kujya muri toilette bikorwa bari kuyireba. Nta privacy ibaho muri iyi gereza. Ubundi se ubuzima bw'imbere muri gereza buba bumeze gute? Imbere muri gereza ifungwa ziba mu byumba bito cyane, benshi bamara amasaha 24 hafi ya yose bakingiranywe. Amatara ahora yaka ndetse nijoro. Abarinzi baza kureba ifungwa buri kanya. Nta burenganzira bwo kuruhuka neza. Imfungwa nyinshi zivuga ko ikibazo gikomeye atari inzara, ahubwo ari gutakaza ubwenge kubera loneliness. Abamara imyaka myinshi batabonye isi yo hanze. Ariko ino gereza nubwo abantu bavuga ko ari yombi ku isi, ntitwabirenze ingoyi, kuko muri Dolphin harimo bamwe mu bicanyi bateye ubwoba mu Burusiya. Harimo abo twita serial killer, hari abo bita terroriste, harimo abitwa cannibal, n'abakoze ibyaha bitangaje. Hari imfungwa zivuga ko zishe abantu benshi ku buryo zitakibasha no kubabara. Abarinzi bavuga ko iyi gereza yubatswe kugira ngo aba bantu batazongera kubona sosiyete. Impamvu yitwa Dolphin. Izina Dolphin ryaturutse kuri stati y'agace ka Dolphin kari hanze ya prison, ariko ironique nuko izina risa nk'irituje, nyamara imbere harimo ubuzima bukomeye cyane. Abantu benshi bibaza niba koko Dolphin ari gereza mbi kurusha izindi ku isi, ariko iyo wumvise amategeko yayo, uburyo ifungwa zibamo, n'uburyo nta cyizere cyo gusohoka bafite, uhita usobanukirwa impamvu abantu bayitinya. Hari bamwe bavuga ko iyi gereza itagufunga umubiri gusa, ahubwo ifunga n'ubwonko. Dolphin ntabwo ari gereza isanzwe, ahubwo ni ahantu abantu benshi bavuga ko ubuzima burangirira. Kuri bamwe ni punishment ikwiye, kuri bamwe ni igihano gikwiye, ariko ku bandi ni ubuzima burenze igihano. Ese wowe ubona umuntu wakoze ibyaha bibi akwiye gufungwa gutyo ubuzima bwe bwose? Andika opinion yawe muri comment. Niba wakunze iyi documentaire, subscribe kuri channel yawe kugira ngo utazacikwa n'izindi nkuru zidasanzwe zo kwisi.